Mana yacu uduhe umugisha turagusaba nyagasani Yesu nyirimpuhwe uhorane natwe kandi cyane cyane bano bana bacu bagiye gushinga urugo ubahe umugisha turagusaba urugo rwabo urusakazemo amahoro n'urukundo kandi bizatume bagera no ku meza ntagatifu babona matrimonio igihe nikigera cyo gutaha utujye imbere tugeze mu rugo amahoro ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nyakugira Imana Mungu wacu Mugisha Ambrose Bakanya hanyuma yo kuminuza yagize icyifuzo cyo kurongora agira umugisha uguhura n'umukobwa wawe mwiza witwa Susan Twizere bari kwiyongeza amasomo hari ya Makerere maze agira umugisha wo kwitwa umwana muri urugo murakarama. Umwana wanjye arakuze imico yose twarayimuhaye iki ni igihe cyiza cyo kugenda bamutware ayo mashi. Niwe mwiza bakoze kudushima no kutwemera musaza wanje arantumye unkuzanira tutumuri ngo tutumuri yatwifurije gusa neza kandi uraturuta ariko nta kikungana yavuze ngo nta kikungana bariko kugira ngo habasa agerageze kwerekana icyo gukundi uko gukunda unkuzanira kakamuri bazagufata neza azagutuza two kunywa kuko akamuri kabagashaka tuzi two kunywa bazakurisha ubeho neza kandi ngo azakubaha kandi aragusaba agusaba urukundo rwose rwawe azaruhuruje Susan niwe rukundo nari nahoze ntegereje kuva mu buto ubusore bwanjye kwanza na umaze gusengera ubu tugiye kubana twibembere mu byo dukora byose nzagukunda gupfa kure none ko nitaka byose cyo as you go to get married, Susan, turagusaba uzuba umugabo wawe kandi turabizera gukunda ngo kureba anti bawe bakoze amago. I think we must run from them. Ibyo uzumva bikunaniye ujura bibazaho, they are there for you.